Ukwezi kwa cumi na kumwe itariki 29. Shalom. Turakomeje amasengesho y'urugendo rwo kurangiza umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uri nkora mutima y'Imana. Yesaya 43 ku murongo wa 4. Kuko wambereye inkora mutima kandi ukaba uwo kubahwa. Naje nkagukunda. Nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe. Namahanga kayatangira ubugingo bwawe. Waruzi inkora mutima icyaricyo. Inkora mutima ni wa muntu mu bihe bikomeye, mu bihe bigoye, mu bihe binyuranye, igihe cyose inshuti ye timuhemukira, inshuti ye timuta, inshuti ye timwanga. Kubera iki? Ni inkora mutima. Inkora mutima uyikunda mu bihe byiza, uyikunda mu bihe bigoye, uyikunda mu gihe akenye, uyikunda mu gihe akize. Hari umuntu wambwiye ngo Apotre Gitwaza ngo namenye abantu kuva umunsi nakenye ntawongeye kumvugisha. Kuva umunsi ibintu byanjye byashize, inshuti zarampunze. Uko ni ukuri. Ariko menya ko nubwo abantu bagutaye, uri inkora mutima imbere y'Imana. Humura ntacu uzaba. Imana iri kumwe nawe. Kuko uri inkora mutima y'Imana. Imana yemera gutanga amahanga, gutanga ingabo zigapfa ku bwawe. N'amahanga Imana ikayatanga ku bwawe. Ubugingo bwawe bufite agaciro imbere y'Imana. Uri inkora mutima y'Imana. Reka ngusengere muri uyu mwanya. Imana ndagushima ko mwene data ari inkora mutima, umukunda, utazamutererana mu bihe bikomeye, utazamutererana mu bihe byoroshye n'ibihe byiza. Ahubwo uzabana nawe mu bukire no mu bukene, mu marira no mu byishimo, mu gahinda no mu munezero, mu kugawa no kuvugwa neza, ibyo byose uzakomeza umubera Imana. Amahoro yawe abane nawe, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.